How to win friends and influence people. Uko wakunguka inshuti ndetse no kuba ikitegererezo ku bandi. Mu bushakashatsi bwakozwe byagaragaye ko guhirwa k'umuntu mu byo akora bisaba gusa 15 by'ubumenyi uwo muntu yakuye mu ishuri cyangwa se bwabumenyi bwo gukora icyo gikorwa, nk'urugero icungamutungo, ubucuruzi, ubwanjeniyeri ndetse n'ibindi byinshi. 85% kose gasigaye ko kakiharirwa n'ubushobozi bw'uwo muntu mu mibanire myiza hagati ye ndetse n'abandi, ndetse n'ubushobozi afite mu kuyobora. Kumenya abantu neza ukabasobanukirwa, ukamenya uko ukwiye kubana nabo neza, ubwabyo ni igicuruzwa nk'ibindi byose. Rero niteguye gutanga amafaranga menshi cyane kugira ngo mpahe ubwo bushobozi kurusha ikindi gicuruzwa icyo ari cyo cyose. Menya kandi usobanukirwe imiterere ya muntu. Ubwo inganda zateraga imbere mu kinyejana cya 20, abantu batandukanye higanjemo abanjeniyeri biyambaje Carnegie kugira ngo abahugure mu bijyanye n'imibanire myiza hagati yabo ndetse n'abandi bantu. Bari bamaze kubona ko abakozi bahembwaga amafaranga menshi cyane batari abanjeniyeri b'abahanga mu kazi gusa, ko ahubwo bari bafite ubwo bumenyi, noneho bakongeraho ubumenyi n'ubushobozi mu kubana neza n'abandi. Ikindi kandi bakaba bazi gutanga ibitekerezo byabo neza, bazi no kubisobanura, ndetse no kuba uwo muntu afite ubushobozi bwo kuyobora abandi. Niwitegereza neza ushobora gusanga imibanire yawe ndetse n'abandi ari cyo kintu gikomeye ukwiye kumenya neza, ukanagisobanukirwa, by'umwihariko niba ukora akazi kagusaba guhura n'abantu benshi nk'ubucuruzi, ubutegetsi, uburezi ndetse n'ibindi. Hari ibibazo bikomeye bikunda kuvuka muri sosiyete: amakimbirane mu miryango, kutubaha umuco ndetse n'indangagaciro zibereye sosiyete, sangatanya, ihohoterwa ndetse n'ibindi byinshi. Impamvu z'ibi byose nta hantu zihuriye n'ubuhanga buke cyangwa se ubunyamwuga. Byose ni ikibazo cy'imibanire. Reba ibikorwa duhora dukora buri munsi: gusurana, gusangira, gushyingirana, kujya mu bitaramo, gushyira amashusho ndetse n'ibindi ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ibindi byinshi. Byose ni bigamije kugirana umubano n'abandi. Nawe wibaza ibyo tuba tugamije dupostinga ibintu ku mbuga nkoranyambaga. Tuba dushaka ko abantu batubwira ko turi beza, ko batwishimiye, ko ibitekerezo byacu ari byiza, ko byuzuye mu buhanga bwinshi. Tuba dushaka ko batubona nk'abantu b'ibitangaza kandi ko tugendana n'ibigezweho, ko n'abandi bose bakwiye gukurikira umurongo twahisemo, nabo bagakunda ibyo natwe dukunda. Niyo mpamvu dukora ibishoboka byose kugira ngo tubibone, kugira ngo abandi badukunde. Ariko se kugira ngo abandi badukunde tubigenza dute? Ese tubikora mu buryo bwiza bukwiye cyangwa tubikora mu buryo budakwiye, noneho ngo kugira ngo badukunde ahubwo tukaba twiremeye abanzi? Ese ni gute wasobanukirwa kandi ukabasha kubana n'abandi neza? Ese n'ubuhe buryo bwiza bakoresha ugasunikira abandi kugukunda no gukunda ibyo ukora, ndetse bakayoboka imitekerereze yawe? Uri umucuruzi, uri umuyobozi, uri umuhanzi, ese ukorera abandi? Hari amahirwe menshi ko nawe ufite bene ibi bibazo, ariko wihangayika kubera ko twakuzaniye ibisubizo. Uraza gusoza iyi video wamaze gusubizwa neza. Ibisubizo by'ibi bibazo byose turaza kubisanga mu gitabo How to win friends and influence people. Ubwo mu Kinyarwanda akaba ari nko kuvuga ngo uko wakunguka inshuti ndetse no kuba ikitegererezo ku bandi. Ni igitabo cyanditswe n'umuhanga mu mbonezamubano Carnegie. Cyanditswe mu myaka hafi 100 ishize, ariko na n'iyi saha kiracyagezweho. Cyanditswe mu 1937. Ubwo kuva icyo gihe kopi zacyo zirenga miliyoni 15 zose zaragurishijwe, mu bitabo byakunzwe cyane ku isi yose, kandi kikaba cyarahinduye ubuzima bwa benshi cyane. Umwanditsi Carnegie yanditse iki gitabo kubera ko yaramaze kubona ko ubushobozi bwo gutumanaho, kumvikana hagati y'abantu ndetse n'ibindi bikorwa mbonezamubano ari ikintu cy'ingirakamaro muri bizinesi, ndetse usibye n'ibyo no mu buzima busanzwe. Akaba ari ubumenyi buri muntu wese akwiye kugira. Iki gitabo cyadufasha gukemura ibibazo by'amakimbirane, cyane cyane kikadufasha kwirinda ayo makimbirane. Ibitekerezo biri muri iki gitabo bishobora kudufasha kumvisha abandi bantu ibyo dutekereza, bakaba batuyoboka.
cyane cyane niba ukeneye kwamamaza, ukaba uri umuyobozi cyangwa se umwarimu. Kizaguhindura umuntu uzi kwitwara neza mu gihe cyo kuganira, maze benshi bishimire kuganira nawe. Kizahereko wunguka inshuti nyinshi, kandi abantu benshi bakunda ibyo ukora ubabera ikitegererezo cyiza. Mu by'ukuri nubasha gukoresha aya mahame dusanga muri iki gitabo yose, abantu bazagukunda bakunda ibyo ukora, bazatangira kwishimira kubana nawe, bamarane nawe igihe kinini cyane, kubera ko uzaba uri mu bantu beza babaho. Mu by'ukuri amahame ari muri iki gitabo aragoye cyane, birasa nkaho ukwiye kubanza wiyibagirwa, ahubwo ukita ku bandi imbere, winigagije ibyo wowe ukeneye. Iki kintu kiragoye pe, ariko nababwirira ijambo ry'icyongereza, practice makes perfect. Uko uzagenda ubyitoza mu gihe kitari kinini cyane, bizatangira kuba nk'ibyikora, kubera ko bizaba byaramaze kukujya mu maraso. Iki gitabo gikubiyemo amahame agera kuri 30, nayo yagabanyijemo ibice 4. Mu gice cya mbere tuzasangamo amahame shingiro yo kubana neza n'abandi. Mu gice cya kabiri tuzabonamo uburyo 6 wakoresha kugira ngo abandi bagukunde kandi bakunde ibyo ukora. Igice cya gatatu cyo tuzabonamo uko ushobora gutuma abantu bakurikira ibitekerezo byawe. Ni amahame agera kuri 12. Noneho mu gice cya nyuma aricyo cya 4 tuzasangamo uko waba umuyobozi mwiza n'uko wahindura ibitekerezo by'abandi bantu mu buryo bwiza. Hari byinshi dufite kwiga kandi tukabisoza neza. Dusomera hamwe iki gitabo ntabwo ari ibintu byoroshye, ariko dushize hamwe bizagenda neza. Buri gice nk'uko twabivuze mbere tuzagisoma muri video ukwacyo, gusa ku musozo tuzabaha video irimo ibice byose. Rero kugira ngo utazacikanwa, byaba byiza ukoze subscribe niba utarayikora. Niba hari igitekerezo wifuza kudusangiza, twandikire muri comment section, kandi usangize abandi iyi video niba hari abuzi ko yafasha. Iyi yari introduction y'igitabo, ubwo tuzagaruka turebera hamwe igice cya mbere. Iyi yari inkuru nziza motivation speaker IMS, naho umusomyi akaba yari Francis Inkuru nziza. Nakagaruka, turabakunda cyane.